imyaka za 90 barimo umva radio umuvuga butumwa arimo kubwiriza arangije aravuga ati bavandimwe rero mushyire ukuboko kwanyu kuri radio ukundi mugishyire ku gice mwumva murwaye ngiye kubasengera umukecuru ashyira ukuboko kuri radio ukunda gushyira mu mugongo aho yari arwaye nuko umusaza nawe afata ukuboko gushyira kuri radio ukunda gushyira ku gitsina cye cyari kimaze iminsi kidafata umurego nuko nyamukecuru aramubwira atari rwose muze ko bavuze ko bagiye gusengera abarwayi bavuze ko bagiye kuzura n'abapfuye